Utanga duke twari twavuga yose nturayamaramo, uhera kera utarayamaramo, umwishyura buke buke, 1000, 500, uzanga yahaye imvange. Twe tuba twarakubiswe, mujye muyaduhera rimwe. Nzanye mu buriri. Bino nyine. Mwese mu buriri unzanye ko ngiye wabona bakoreye amabara turi muri phone se, cyangwa ugiye kutunyira cyangwa kugurira turi muri phone? Bya bintu nakubwiye ndi bukwereke. Noneho ubu ngubu Wari uzi ko ufite agatatu hano se? Yenda nyine ubu ngubu niko wabipanze nyine, ujyanye mu buriri, ugejeje mu buriri kuba washashe kuko pe. Ubona mba ntashashe neza. Noneho ndabona hano ndi buguhe amafoto ku buntu pe. Ni ngo Oh. None Si se kumona umaziga, dore umaziga noneho. Ari byatanze maze. Ko numva natitira, natitira uba ari ibi. Mbese umugore wawe ntagatitira? Ngaho gira turebe ibintu ugiye kunkora hano, nanjye ugiye kunyereka twa tuntu wanyerekaga. Mbese urabizi ngo tubyine? Tubyine? Eh. Ntayo ndajya byina ngiye meze gutya. Nta kibazo. Nanafotora nyine, ese ugiye yago ngendera. Oya, mfotora nako. Ngufotore, fotore umeze gutya sha, afotora ikibuno gusa, ngewe nicyo nkunda, yewe nkunda ikibuno gusa. Ndabizi. Urabizi se? Wabibonye he? Akira, fotora. Kumbwira ngo urabizi, wabibonye? Simuzi se? Eh? Simuzi ko nyine. Nyereka mufotore ntari mbese. Fotora ngwino, sinkora imfotora. Oh. Ni Shadiba w'i Kigali. Ngwino rero. Nze nkwegere? Ngwino. Nze nkwegere ntarebe. Ibiki mbonye? Ni ibiki mbonye? Ariko nawe Ngambwira umugore rero. Ntazi ibintu urimo. Erega ngewe uriya ntabwo ngenzwa na kamwe. Ngwino ariko. Ngewe ngiye mba ndaje gukamera, tuhita tuganira n'umukiriya wanjye. Ego. Noneho tugiye kuganira. Cyo gukundira ngo ngwino se. Nze nkwegeraho tukuzi ukuntu bimeze, bamwe nkwegere asa n'uri kunyoshyera sha, urimo uranshuka pe. Buriya ndamutse nkwegereye nshobora no gushiduka ibintu byanarangiye, nkagenda hari amafoto ntafashe, ukamuha udufaranga duke, kandi ngewe icya mbere ni akazi, mba naje mu kazi, ngenda ndafotora tukazasigara iki imyishyura yanjye, kandi ko mfotora menshi ndi kubona amafaranga menshi. Ahubwo wowe fata positeri, njye noneho nkwereke nta n'imikino mfite, njyewe noneho nta mikino mfite. Era neza, era neza. Njye kameramani nta mikino mba mfite. Ahantu urabona nyine hameze nabi, ujya uhakora. Yewe. Uhakora neza, yewe. Nta handi. Nta handi. Manura ukuguru nawe, umanura ukuguru gato mwereke. Nze mufotore neza. Kagufotora njyewe nafotoye bake. Eguka, eguka, eguka sasa rero. Egukamo. Aha, yego sha. Yego sha. Atasiyo. Cya. Ndagutyatuye, ndagaswa igihe gutyatuye umurabyo nawe wadana. Ngi ndayifotora nanjye nahemwe, ndagaswe. Nahemwe pe. Noneho nta nubwo inabaho. Umwana waguhamagaye nibo mpita nigendera jyewe. Kareka, uyu ni umushuti wanjye. Icya mbere ni akazi, ndacyari gufotora, urumva? Icya mbere ni akazi sha. Kandi ubu ngiye ndi mu kazi. Sinakifotoranya na telefone se? Ntaribi ntabirenze rwose, ngiye urifotoza uko ushaka. Uri kumwe na kameramani wabigize umwuga. Kameramani wakamejeje, ndagaswe ngewe, noneho naje nje. Kandi ubu naje nje ngewe. Aha, icara noneho sasa. Icara mwere. Kwicara ndabikunda koko. Urabikunda? Kandi ubu no kwicara twicaranye byaba ari sawa nyine nicayemo hano. Yewe nta nakwicaramo. Ngwino nyine. Mwicaramo? Mwahita mufata nicayemo. Ngwino nanjye ariko bintwaye. Oya, ko nubwo nangiye kumva se. Ariko mba numva ntazi sinagufite umugore, kucyo ninya. Andi mfotoremo sha. Nta kibazo. Andi mafotore yetse ngiye na kanyifotore cyose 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 n'inguni zayo. Izi fotora. Cyose nyine. Ndoye kiraye. Wa wose maye ngiye ndi gufotora tasiyo ndagifotoye cyose, ndagaswa. Dore ikibero, dore ikibero cy'umwana. Turebe. Ntabwo binabaho, reba. Komeza. Iki kibero se atari sawa? N'izindi. Simani, ubu noneho ngiye kabirangira nakuremye. Ndakuremye. Ikibero si kamera si ikwemeje? Nyine twumvikane. Njye mfite kamera nziza, urumva? Carimo hano se. Carimo hano nyine gutyo ukuntu, sibyo se? Twari. Umuntu arimo urandobesha nawe. Pasishaho gato tere kugira amazi. Ari kumva nyine meze nabi. None se, umva nkubwire rero. Nsigaje ifoto ebyiri zonyine. Nkajya nitahira. Gatuma yanjye. Akoreye. Sibyo? Uri kumva? Cyangwa ntabwo uri kumva? Ubaye iki se ko umuntu utoza cyane? Ngwino ariko. Ubaye iki? Njye mama ntazi nuze kuba wanyuma umwanya nanjye mbitegera nkabona sinzi. Ntabwo umwanya kumba nawuguhaye, kuba nemeye kuzana mu buriri byonyine. Uyu niwo mwanya wa mbere. Kandi njye ntanawuguhaye. Kuba wabizi ibyo yawe. Si uko hasi wambijije, si uko hasi uba wabiteye. Mwana uba wabiteye. Ibekere kamera utangiye no kuyihondagura. None isuku. Umva ukuntu bimeze rero. Sibyo? Kandi unyereka twa tuntu buri bunyereke. Ubanza utunyereke. Turi muri phone se? Cyangwa ugiye kutunyereka cyangwa kukurira? Turi muri phone? Bya bintu nakubwiye ndi bukwereke. Noneho ubu ngubu. Wari uzi ko ufite agatatu hano se? Ko ntabyo nari nzi we. Kako niko ga surprise se? Surprise se mweretse? Noneho ndagasa. Ahubwo dore n'akandi hano. Iyi dore n'akandi rero. Mpaye, uza bakavuga ngo iki? Fata wumve ko umubiri wa tatu yo wemeze. Uba woroshye gutya. Wajyana ishashi irimo amazi pe. Ubu kari mu izara. Umukiriya wanjye noneho niboneye. Umukiriya wanjye ndabona noneho ngiye kujya amafoto y'ubuntu. Bwahose. Ok, ndaguha amafoto atatu y'ubuntu, urumva? Nyine mpereza hano. Undi uyanyishyura. Hakurya ngiye hari igihe mba numva ntazi. Gute se gute? Hari uko mba ntagize koko? Ubwo ni amafoto atatu y'ubuntu. Hari uko mba ntagize? Ndeba igihe cyose watangiriye kumufotora nta na rimwe wari wampereza amafoto. Reka nawe uba utanga urusenda, usigaye utanga duke. Tumwe twavuye yose nturayamaramo. Uhera kera utaramaramo, umwishyura buke buke 1500, uzanga yahaye imvange. Twe tuba twarakubiswe, mujye muyaduhera rimwe. Nzanye mu buriri. Ngwino nyine. Mwese mu buriri nzanye. Ko ngiye wabona bakoreye amabara. Ndabizi ngwino. Makoreye amabara ubibona. Njyewe uburiri bwawe mbuhindanye usigare uri aho ngaho. Gute se? Okay, agapositeri uzi ni akahe? Noneho biranahindutse. Kandi uriya amafaranga nakime cyose. Kaga positeri. Akuzi ni akahe nyine? Uko nikuze? Ako se ngwino. Nyine Nawe urambaza agapositeri kandi ubona utabishaka. Ngaho nyereka akadanje. Dore. Kandi ko kadanje. Yego. Kano nagashobora la. Sinarimo ndavunika ko nanjye nyuma yarwo. Ndabizi wabishobora. Ko nagashobora. Ubu ndumva neza neza natuye, noneho ndimo ndacana umuriro. None se ufite ikihe kibazo? Uranzi nyaso. Shyira nyine kamera hasi yanjye, telefone ihari, ubundi twitane. Tubirangize. Ok, nareba. Kanze. Kanjye kubika kamera nyine. Kanjye muri salo kubika kamera, ndaje. Si byose? Ntutinde. Ndahita nza nareba. Njyewe ntabwo ntinda. Inota zero.